the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take. Iwanjye afite ibiti. Bose buriya uriya si wa mukobwa mwiza bavuga, ahubwo se ntitugiye gukora agisida. Uceceka ntajyana na mudakurira ku mazi. Ugize ngo ndimo ndarebera muri otovizeri. Urabona ngo ndashakana n'agasaza kakajya gahora kampfubya, ku wa mbere karampfubya, ku wa kabiri karampfubya, kugeza ku wa gatatu no ku wa kane no ku wa gatanu. Ako kari agasaza ndetse karaza. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Rwose ntabwo njya nkunda umuntu untera umujinya pe. Ubundi kaba kanzaniye iki katabishoboye, ubundi bagiye bamenya icyiciro bahagazemo. Kakubayeho. Ariko se mana yanjye, ubundi nihangane kiriya gisaza gikomeze cyipfa. Ariko se mwanjyegera mwe nkamwe mwamushinyika icyo umuntu yibereye ku buribwe, nta n'isoni dore uko basa. Urashize none. Urumva ako uretse abana batanyumva neza, uretse ubu noneho gahunda ni gute noneho? Umva ni sitema umva yo kugaruza hirya no umva noneho ndazikuzanira neza, reka nkubwire ubu noneho ni akaga. Amafaranga ndi kubaha ntabwo muri kwemera, mure tuyemerera. Turiya dufaranga ni duke, nta mpamvu yo kutwemera, uzi ko ari imvune. Ongeraho boss. Umva babwiye, biriya bigori byanjye biriya muri kureba hariya, ndashaka ko uriya murima wose muwusarure, harimo ibiro 400. Ahubwo ibyo biro 400 si ukukubeshya, n'ibyo abaturanyi tuzabisarura tubikubitemo bibe nka 500. Ariko nyine amafaranga ni ariyo. Oya, ariko nyine ugomba kongera 2000. Oya, umushahara boss. Reka kubera ko dusanzwe dukorana, nenda bazi ko murabakuraje, sibyo cyane. Ndashaka yuko rwose muzamara kubisarura muhite muraharimagura. Oya nawe kuri ibyo 2000 boss. Sinzi abana avoka neza zo mukunda. God have mercy upon us. Nta kibazo, nta kibazo. Aba avoka mbaye n'imyumbati mbaye n'ibijumba cyane rwose boss, ahubwo ni wowe wacu ugira ngo. Ariko ntugahe boss change. Nawe se uragira mu ntoki. Boss uzabya imifuka ingahe ya avoka rero? Muzanye sitire zamura akaguru. Nzanye sitire ngarama. Nzanye na sitire muhemeje. Nihagaze. Urangira ngo urananira utaretse ko wumva nk'abana gusa. Ubwo si izo sitire zose ndinze pfura urupfu utaziryamanye, kare kose ko utari warazikoresheje. Najya gutanga indaya. Ubwo se abana batatu bose tubyaranye, dore ko nabo twababyaye ku bw'Imana, ubwo urakihishahisha. Ariko se reka banza nkubwire, ubu neza ko mba nakwihoreye ukajya mu nkanga kwigwa ugira ngo udasakuza ngo umugabo aranyishe. Tugende noneho. Ubwo njye ntabwo nongera gushyira aho yakujya kumva. Kabune njye nakurambiwe rwose. Iyi nzu yawe, kujya muri iyi nzu yawe nta kintu umariye rwose, njye reka nkubwire, reka nkubwire, wenda nanze kugukora cyane, uwa mbere yarapfuye reka. Umva nkubwire Kabune, reka iyi nzu yawe sinakongera kuyisubiramo, n'ubundi nasanze naribeshye rwose, nakuyobeyeho ngira ngo abasaza nimwe mukora cyane, ariko wowe nasanze uri hasi rwose. Reka njye iyi nzu yawe sinayisubiramo, reka ahubwo ngenda ndabigendeye. Umva nkubwire, reka nkubwire ukuri, urumva? Noneho njyewe ntabwo nongera kugupfubya, kandi ibyo kuvuga ngo ngo waribeshye, wibeshye gute? Ngo gakuza burya niko karyoshya imboga, urumva? Hanyuma se tuzipfubya ahubwo. Ahubwo nuko nashyiramo ibirungo, ntubona ko ushyiramo ibirungo neza, wenda nzigaragure neza, urumva? Nicyo kibazo cyawe. Wandetse ukaba umwanya, nkabanza ngashyiramo ibyo birungo neza, nawe urabyumva. Ubundi ukareka ibintu byose byaba tayari. Ubwo ushatse kuvuga ko ikibazo ari njye, Kabune nijyanye. Ariko se byari gusahera, ariko nzakugirira gute koko? Ubu icyo nagukorera ngo wishime. Ahubwo se unkorera iki? Yawe reka nigendere. Aya, reka nkubwire rwose, urumva? Ndakwinginze wowe ukabyara ibintu nkora byose ni wowe ufite njyewe, nta nakwiyahura, urumva? Ubuzima bwanjye bushingiye kuri wowe rwose, ariko sheri, ni ukuri ubu ukora ntabwo byava mu Ubwo se ubona nzaguma muri uru rugo ngo ni imbabazi zawe uhora upfubya? Koko, ariko Ntabwo ndi ibitoki Kabune. Kuva mu bwana nawe rero, ngiye kwihangana wenda. Aya wakabyara wari komana nyagasani wanyuma wenda ishuri mwe gusa ariko mwakagera Yesu na Mariya kuko ari ubuziyahure nigira gute ubu tuzajya ngerageza amahirwe yose anshinze gutya agenda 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 mubona nzabaho mana warandetse mbimenye ese nta mugore nyikwiye mbimenye menye kwibana uruki izuba zuba kiracitse nta buzima nta mahoro gahunda ni ukwiyahura nanjye iwanjye afite ibiti. Bose buriya uriya si wa mukobwa mwiza bavuga ahubwo se ntitugiye gukora agisida uceceka ntajyana ngo mudakurira ku mazi ugize ngo ndimo ndarebera muri otovizeri. Urabona ngo ndashakana n'agasaza kakajya gahora kampfubya ku wa mbere karampfubya ku wa kabiri karampfubya kugeza ku wa gatatu no ku wa kane no ku wa gatanu ako kari agasaza ndetse karaza. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahuye se rwose ntabwo njya nkunda umuntu untera umujinya pe ubundi kaba kanzaniye iki katabishoboye ubundi bagiye bamenya icyiciro bahagazemo kakubayeho. Ariko se mana yanjye ubundi nihangane kiriya gisaza gikomeze cyitwa. Ariko se mwanjyegera mwe nkamwe mwamushinyika icyo umuntu yibereye ku buribwe nta n'isoni dore uko baza. Erega nawe mukuru koko abana bagakora ibintu nk'ibyo ngibyo urimo kubareba muri nigegera mwebwe nta n'ubwenge mufite umuntu murabona afite ikibazo namwe mukajya mwashinyitse mwagashinyika zishikuraguza. Reka mbwire nawe wa musore we ariko se ubundi kwanyibanzaho abandi bakutababwiye bose abasaza ubundi ufite ikihe kibazo? Wakibwirwa n'iki utazi igisaza mbana nacyo hariya mu rugo kirirwa kinkora ibintu kimpfubya ngo kirankunda reka reka njye mfite ikibazo wa muhungu. Aha kumbe reka nze nkwereke indaya mbaya maco mapoza aramufyatura nta mikino ajya agira. Ahubwo se katatubwiye kuri bya bigori ngo tujye kwisarura. Ariko se wowe waba ubonye nk'ikamwa nk'ingi ukaba ukiteje iby'ibigori nawe katoroshye. Kumbe uzi ko nakurebaga wicaye hariya nkagira ngo uringegera sinari nzi kuri bogare gutya umva ngwino tugende ujya kunyemurira ikibazo. Ikibazo ibyo nabyo ibyo ndabishoboye cyane ino baranzi ndicyamamare umva niba ari ugupyatura tugende gupyatura urugamba rw'abahizi indaya mbaya umuturanyi rwawe udakunda ibirezi ndakubita mpesa tugende. Ariko igihe nakubwiriye ko ibyo nyine utabishoboye ni vuba mvuye kwizanira umusore ushoboye ujya gushora mu nzu yanjye mu nzu yawe murese kare gasaza mufitanye gahunda ngo ni akagabo kagera akagabo kawe mana nyagasani we bakubwire wowe mugabo nakora agasore we gasore tubuka gusa cyangwa mu nzu guki nguya ni wowe wifuzaga cyangwa ni iki? Umva mubwire iyo aza kuba ari umugabo abasha kwigondera ikibazo nka nk'iki cyanjye ariko wowe se kwifite ibyahise byakunaniye byarananije ariko umva ntabwo byashoboka ubundi ndabwire ubundi agasaza nk'akagaka kishwe n'inzoga ni gute gatuma icyo kimwe iki ngiki ahubwo icara ahangaha umva icara ahangaha muze wibeshye winjiyemo hano turashize none icara ahangaha wewe hamwe nayibonye bazi impande zirampagurukanye agahambirwa njyewe ukuri wanjye umaze kugera gutema umusore utangiye murabyidimi ntabwo amazu bageze mu mutwe icyataka hose nanjye n'amaguru nyateye y'umukunzi ngo ntabwo ari bose singa kimuramaze kumuri kuraka n'izuba uranererana ushaka kunjugunya hanze mu nzu niyubake noneho ndaje bw'ubuyobozi nubwo bwandonganura byahindutse. Ariko ubundi mwabisaza mwe mwaretse abasore bafite imbaraga bakabakorera akazi kabo. Ntugashyigikire uburaya. Ariko yamakoma reka nze nkubaza turashize none sibabe nkubwira abagore bose barajya barakudari uru rucacu nkawe wazajya umenya ko ushaje wakigwa oya nta kintu nta soni ufite ubu utamenya nuko umva nkubwira muyabo nako oya umva nkubwira haguruka. Saka kabuga. Ngwino njye kukwereka noneho. Baya tugende. Baya. Baya. Kamunaze. Muyobo reka nkubwire. Naze tujyane nawe. Ureka baba bwagize ngo benda Muyobo, jewe ikibazo ndagikemuye birarangiye. Uyu mugore wanjye ikaso y'icyuma.